Muze dukorane gacumbari cyangwa inyanya za salade, salade y'inyanya. Ndakenera kandi bushyiremo gacumbari yanjye, inyanya, njya gukoresha inyanya eshatu, umunyu, urusenda n'ibitunguru bibiri by'umutuku, apana umweru, ndakoresha umutuku. Njyewe rero iyo ngiye gukora agacumbari ntabwo nshyiramo udutima, ibi byo mo imbere mbikuramo, utu tw'imbere ntukuramo nkakoresha iki gutya gusa, two mo imbere tutarimo. Utu twose nukuramo, njyewe nibwo mba numva ari sawa, ariko ushatse wabikora ugashyiranamo n'utu tubuto, ariko njyewe ntabwo mbikunda. Nkunda iyo nashyizemo icy'inyuma, utu tw'imbere nadukuyemo, nibwo indyohera kabisa, nkumva ko iryoshye. Ndadukatamo duto, ntabwo gutya ndi kubishyiramo ariko ndi bubirekeremo, ndaza kudukata, ndadusubiramo nukate wakata uko ubishaka, n'uwabikata akabirekera gutya, ariko njyewe ndakata dutoya cyane, duto kabisa. Kacumbari buriya ni sawa, kacumbari iraryoha kabisa, umuntu utarakagerageza, hari abantu batarya urusenda, yumva ko kacumbari ari ukuyirya irimo urusenda, ariko hari igihe umuntu ashyiramo gake pe, gake cyane ku buryo utabyumva. Dore njyewe ibi ngibi ntabwo mbishyiramo, sinjya mbishyiramo, nkoresha gutya utu tw'inyuma gusa, nitwo ngiye gukatamo rero duto duto. Zanjye ngiye kugenda nkata duto, ndarukata gutya, utu turabaye. Wabikata uko ushaka, uko wumva nyine bikunyura, njyewe nukata gutya kabisa, tukaza ari duto nyine ku buryo ubona ko dusa neza. Dukata mpaka nkatugira dutoya kabisa. Ubu gacumbari yanjye ngiye kuyirisha umuceri, hari uwayirisha agatoki, ariko njyewe nkunda kuyirisha umuceri, nkunda kuyirisha umuceri kabisa, umuceri cyangwa agafiriti, ariko cyane cyane umuceri, nkunda kuyirisha agaceri, uba wumva ko karyoshye ukuntu. Ndaguma ndukate mpaka zose nzimaze. Dushyiramo agatunguru ka kabiri, urabona ko indeye n'agasahani, ariko nari nashyizemo akambanye gato, nshyizemo kisumbuyeho, n'iki gitunguru ndagikata nyimariremo, nako ni ukugakata gato nyine n'inyanya zanjye, uko nakase inyanya niko n'igitunguru ugomba kugikata, kandi ntabwo bivuze ko gutya nakase ariko we wakata, buri wese nyine yakata sayizi ashaka, uko yumva nyine abyishimiye. Njyewe ni uku nguku mba ndushaka ari dutoya. So ndahita nshyiramo agasenda. Igitunguru ndangije kugishyiramo, ngiye gukata nshyiremo urusenda. Ntabwo nshyiramo urusenda rwinshi, nshyiramo agasenda gake ndi bubashe, narangiza nkarutsindagiramo gutya, nkatiramo gato cyane, narangiza nkarutsindagiramo. Ko numva ruhumura, wagira nshyizemo cyinshi. Nkatiramo gato, nkahita ndutsindagiramo kuriya, igisigaye ni umunyu. Mpita nshyiramo akunyu bitewe n'ingano ushaka, mpita nshyiramo umunyu, narangiza nkavanga. Nuko gacumbari yanjye irangiye, urabona ko gasa neza. Uko gasa ni nako karyoshye. Nawe kagerageza uzamubwira. Twakoresheje inyanya 3, ibitunguru 2, urusenda n'umunyu. Kagerageza uzabumbwira. Bye bye.